Imani uguteye iteka uteka ifiriti mu migizi yagutera iteka ugateka icyayi gicaba bisha yagutera iteka ugateka igikoma gikoma abadayimoni Kurikira ivuga butumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official Yesu ni yamamare Tegeka Tegeka kwa kabiri makumyabiri n'umunani umurongo wa mbere makumyabiri n'umunani ku murongo wa mbere yego nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe nuwo kwitondera amategeko yawe yose ngo niwo kwitondera amategeko yawe yose ngo utegeka uyu munsi utegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose izagusumbisha amahanga yose yo mwisi kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe uzagira umugisha mu mudugudu uzawugiriramo numurimo uzawugira umugisha mu mudugudu uzawugira no mu mirima hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe hazagira imigisha igitenga cyawe n'icyibo uvugiramo uzagira umugisha umaja no mu maza Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye haleluya baneshezwe imbere yawe bazaca mu nzira imwe bagusanganiye baguhunge baciye mu nzira ndwi Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiriye niwitondera amategeko y'Uwiteka ukagenda mu nzira ikuyoboye amen haleluya amen itondera amategeko y'Uwiteka Imana izakurengera haleluya amen haleluya amen turimo turumva imirindi yo gutabarwa Haleluya. Amen. Nawe komera ku mana yawe. Amen. Aya masaba irashoboka yuko ufite ikibazo ariko Uwiteka agiye kugikemura. Amen. Haleluya. Amen. Ariko witondera amategeko niko ijambo ritubwiye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nari cyubahiro. Mana ntihagucyera. Amen. Mu nzira zose unyuramo ugenda utunganye ahantu hose unyura wera imbuto Uwiteka azakurengera Uwiteka azagutabara haleluya urugendo rwawe ufite rwo rwose rwikoreza Uwiteka Uwiteka azakurengera haleluya amen haleluya amen no miteho umukiza we ukuganya Yesu mukiza, ubukangya, Amina. Imana igenderera abantu nawe nigusige kuri cya kibazo ufite Uwiteka nagusige lalasini ni bo haleluya amina haleluya amina imana nigusige rata haleluya haleluya
Nibihe turimo nibigukange dutegereje Yesu kanda zaza ibihe turimo nibidukange dutegereje Yesu kanda zaza ibihe turimo nibigukange dutegereje Yesu kanda zaza ibihe turimo nibidukange dutegereje Yesu kanda zaza haleluya amen ibihe turimo nibidukange kuko dutegereje Yesu kanda zaza umuririmbyi akatubwira ngo ngo yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ngibyo herutse kumurira ngo binkoze kumutima amen haleluya hari ibindi Imana igiye gukora hari ibindi Imana igiye gutunganya la la sinirimbo ibyo imisozi imbere yawe Uwiteka agiye kubihindura amatara ubashe gutambuka haleluya hari abantu bavuze ngo ntabwo uzakora ubukwe haleluya Haleluya ariko no mutsu witeka ari hagurukiye haleluya no mutsu witeka agiye kubirema uno mutsu witeka hari kinagiye gukora haleluya imari cubahiro haleluya amina warubatse biranga ariko witeka agiye kubikora rata haleluya witeka hari kinagiye guhindura rata witeka ageze mu nda yawe haleluya haleluya amina haleluya amina haleluya amina Imana igiye kwiyerekana rata ugiye gukikira haleluya ugiye kubahekana babandi bavuze ngo nacuzimarira bamwe bavuze ngo ntabwo uzaheka ariko ijambo riravuze ngo heka mu izina rya Yesu haleluya haleluya amina ugiye guheka ugiye gukora ubukwe haleluya hari abantu baza bavuze ngo uzahera kwishiga ariko no munsi witeka agiye kukugeraho nakugeraho biramenyekana haleluya haleluya Bizabikore bakiriho batazagira ngo irabesha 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 Amina Ngiye kubikora bakiriho batazagira ngo irabesha Haleluya bamwe bavuze ngo kuzigeza uwiteka agiye kubikora bakiriho haleluya haleluya hari ibintu Imana igiye guhirika rata kugira ngo ubashe guhura n'igisubizo cyawe haleluya ese Imana ibihirike haleluya Imana igiye kubihirika ibihirike n'izina rya Yesu ihirika bya bindi rata bya bindi byakuremeje haleluya Fukama dusenga Imana igira ikintu ihindura igira ikintu ikora haleluya tugiye kubona igitangaza cy'Imana hari ibintu bigiye guhirika ku buzima bwawe hari ibintu Imana igiye guhirika hari ibintu Imana igiye kurema haleluya haleluya amenaza ku maso yawe dusenga Imana hari igitangaza cy'Imana tugiye kubona hari imbaraga z'Imana tugiye kubona haleluya haleluya amina amen Amen. Hari abantu bavuze ngo naguzikamira nayinga. Haleluya. Hari abantu bavuze ngo naguzikamira nayinga kandi kagama atanga imfirizo. Yego ra. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Yewe bihirike. Bihirike. Yewe bihirike. Bihirike. Yewe bihirike. Bihirike. Yewe bihirike. Bihirike. Mana bihirike. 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 Haleluya. Amina. Imana igiye kubihirika. Twari turimo dutegura. Haleluya. Amina. Tuje turimo turategura. Haleluya. Amina. Imana igiye guhirika rata. Haleluya. Kugira ngo ubashe gutambuka. Haleluya. Ngo dahagara ku musozi muremure. Haleluya. Amina. Ndindire numve icyo Uwiteka avugana nawe. Hari umusozi umaze higi urindiriye. Ariko Uwiteka agiye kuvugana nawe. Uwiteka agiye kugukoresha iby'ubutwa. Uwiteka agiye kuguha mwuka we. Tasini nibo. Ariko Uwiteka arari guhaye. Nitorero wabuze ijambo. Ahantu hose abaye kivumwe. Ariko Uwiteka hari ibintu agiye gukora. Hari ibintu agiye kwigizayo. Teresini nibo. Wi. Lele zenebo.
Uwiteka hari kina koze rata hari kina koze hari kina koze ijambo ryatubwira ngo ngo kugwa kunyagwa kumunyamibaba ngo kugwa gusuza umutima kumukene ngo none ahiri hagurukiye ihagurutse ku buzima bwawe hari ibintu hinduye hari ibintu koze hatarasiribo reka dusenge imana reka dusenge imana ima fata munda yawe ufate ku mutwe wawe fate ku maguru yawe haleluya abafite indwara yo munda abafite indwara yo mu mutwe abafite ngwa kumaguru tasini nibo uwiteka giye gukiza uwiteka giye gutabara tasini nibo abafite indwara mu matwi uwiteka giye gutabara hari ibintu tujye gukubura hari ibintu tujye gutesha gaciro tasini nibo hari ibintu tujye gukaraba abari bafite inyatsi hari ibintu tujye gukungutira mu muriro mu izina rya Yesu tujye gusenga Imana uri Imana ikomeye cyane uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomeye Tere sinini bo turaguhamagaye mwana uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomeye aya masaha igaragaze nk'Imana ishoboye none aya masaha igaragaze aya masaha turashaka ikimenyetso cy'ibyiza abafite indwara bakire abafite indwara zikomeye turashaka ngo bakire tasinini bo lele sinini bo abivuje bakanga gukira mwami dukeneye ikimenyetso mwama aya masaha duce bugufi ngo ushirwe hejuru aya masaha igaragaze nk'Imana aya masaha Kristo twongeye kunagura cundura kugira ngo turengere aya masaha Kristo dutabare ngo Moridekayi ku irembo ry'ubwami ngo yarayubashye na iramwubahisha aya masaha Kristo turakubashye Kristo turengere mwami duhe imbaraga turwanirire Kristo turakwemera nongere vuge ngo uruwera uri Imana ihambaye cyane uri Imana ivuga bikaba Pawulo na Sila barasenze imiryango ya gereza irakinguka hari imiryango ikingutse ku buzima bwacu tarasini ni hari imiryango ifungutse aya masaha hari imiryango ifungutse hari byari byaranze ariko birakunde hehe sinini bo he hari iminyururu yari kuziritse ariko uno munsi witeka ayigukuyeho hari ibyo witeka tunganyije hari ibyo witeka koze hehe sinini bo ha tarazini nibo imana ikoze imirimo ikomeye haraba imana yambitse haraba imana ihaye inzu haraba imana ihaye perime haraba imana yishyuriye amadeni he teresini nibo haraba imana irinze igifungo tasini nibo ha la sini nibo hari abantu bagiye gukira abagiye gukurikira kino kibwiriza kiraza kubafasha bugiye kubahoka bagiye kubona ineza y'Imana Terere sinini bo haraba imana ihaye mwuka wera haraba imana ikoreye ubukwe tere sinini bo haraba imana irinze haraba imana irinze imanuka tasinini bo ndagushimiye Yesu ko hari icyo ukoze mu izina rya Yesu amen haleluya haleluya nitwa Nsingiza umuremyi Evariste ndi umusore Imana yakuye mu bushinzi nshinga umurimo wayo yanziritse kigufi ari konera abaturage haleluya haleluya nawe harahana Imana yagukuye rata Imana igiye kugutera iteka Imana iguteye iteka uteka ifiriti mu migizi yagutera iteka ugateka icyayi gicababisha yagutera iteka ugateka igikoma gikoma abadayimoni haleluya amen haleluya Imana igiye kugutera iteka rata bigiye kumenyekana gusenga Imana ikora ugiye kumenyekana gusenga Imana ivuga tasini nibo hari ibintu Imana igiye gukora rata muri makeya hari ibintu Imana igiye guhirika kugira ngo ubashe guhura n'igisubizo cyawe haleluya waradepoje biranga ariko bigiye kwemera haleluya haleluya hey gimigambi yabo nagiza hama habe namba kandi nizanasohora rata haleluya hari ibintu batwifuriza haleluya bazi ko bitugeraho ariko uwiteka akabivunagura amaboko hari ibintu agiye kuvunagura amaboko tasini nibo hari ibintu uwiteka agiye gukora la sini nibo hari abantu bari bafite ideni ariko uwiteka agiye kugira icyo akora uwiteka agiye kwigaragaza haleluya ngwiringiye uwiteka ntagakorwa n'isoni agazamwara haleluya azakomera nk'umusozi wa Siyoni haleluya utabasha kunyeganyizwa hari ibintu bitakunyeganyiza hari ibintu uwiteka agiye gutunganya haleluya Imana ishimwe mwegiputa sinzasubirayo nabariyo manu batabare mwegiputa sinzasubirayo nabariyo datu batabare haleluya amen haleluya mwegiputa sinzasubirayo nabari Imana batabare rata haleluya haleluya
biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera oh biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera hallelujah muri Yesu biremera hallelujah Amen. Hallelujah. Amen. Umuririmbyi aratubwira ngo numiteho mukiza ngo uvu konganya Uwiteka naguhiteho. Unamutse Uwiteka naguhiteho. Teresi nini bo Uwiteka naguhiteho. Hallelujah. Hallelujah. Imana yadukuye muri karande z'imiryango rata idushyiraho ikimenyetso haleluya ngabayo yabamenyeke kandi ngabayo yabashyizeho ikimenyetso haleluya Turashaka mwuka wera rata atuyobore muri byose haleluya twisabira ubugingo buhoraho haleluya nitwisabira ubugingo buhoraho tuzabasha kugera mu gihugu cyo mu ijuru haleluya Imana ishimwe haleluya wetunganira Imana ubudasiba uhora uyisenga haleluya yawumvira umwuka Gwiza urukundo haleluya ngo nasone uzagira nubona Yesu rata nasone uzagira nubona Yesu numvira amategeko y'Uwiteka Imana haleluya umuntu wagiye mu bapfumu Imana imubabarire umuntu wakuyemo inda Imana imurengere mwijuru imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira ni umukuru w'abatambyi kandi rukundo mamya yuko izina ryacu riri ku mutima we haleluya Hallelujah. Konegitana n'Imana izi kurengerera. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ibyifuzo dufite Uwiteka ababizi rata. Hallelujah. Icyo tubura nuko ifungurira umutima ikazi gakorana natwe ibyo butwara. Hallelujah. Tuyifungurira umutima izi turengere. Tuyifungurira umutima izi dutabara. Haraba Imana ihaye matera. Hallelujah. Hari ikintu Imana ikoze. Teresi nini bo. Haraba Imana yubakiye. Teresi nini bo. Ha lelesin harabantu bimye umunani ariko Uwiteka aravuze ngo haleluya ni wo bitanga byose byose ni mu maboko ya haleluya Imana irabikoze rata haleluya amen haleluya umutsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa haleluya ego ubwami bw'ijuru n'ubwacu haleluya gusa tuyitunganire haleluya tuyitunganire izi turengere kandi dutabare haleluya hari abantu bafite ikibazo cya menerva Uwiteka agiye kwishyura haleluya hari abafite ikibazo cyo gushaka Uwiteka agiye kubitunganya hari ibindi Imana igiye gukora hari ibindi Imana igiye guhirika hari ibindi Imana itemaguye mu izina rya Yesu tarasini nibo hari ibindi Imana ihindu aya masaha guhamagara uyu munsi noneho hari uwakumva haleluya murakoze cyane Imana hari ikintu igiye gukora rata hari ikintu Imana igiye gukora abashaka kuzaba bavugana natwe nimero ni 0 7 7 2 5 4 muduhamagare tubafashe tubasengere mubashe kubohoka iyo mitwaro yanyu Uwiteka yibature murakoze cyane Imana iduhana umugisha murakoze Kurikira ivugabutumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official Yesu ni yamamare